Umusore yanteye inda umwana agize imyaka 2 turabana, ariko nyuma gato yari yarambwiye yuko afite undi mwana. Par accident asiga telefone ye, nsangamo message y'undi mugore ari gucomplaininga yuko kuki yataye abana be atabaha indezo. Nyuma yaho umugabo aza kurwara, ariko uyu mudamu aramurwaza. Ngo aza kumva umuhungu, ubwo ari we mugabo we, ari kubwira mama we yuko arwajijwe n'umuturanyi. Umugore ngo biramubabaza, ariko birarangira. Ngo mu kindi gihe nabwo aza kubona kuri status y'umugabo we hariho undi mwana usa n'umwana we. Amubajije aramubwira ati ni umwana we kandi sinshaka kongera kubivugaho. Na nyuma gatoya nabwo yaje kongera kubona abandi bana umwe. So muri make uyu mugabo afite abana batanu ku bagore batatu. Nidushake reka tumuhe batandatu cyangwa tumuhe barindwi, kuko uyu mugabo biragaragara ko ari legend pe, ari pro max kabisa. Ariko barabana kandi bafitanye abana babiri. None babigenza gute? Hey my goodness, hey. Iki ni ikibazo kiba gikomeye kandi kiba cyaratangiriye mu ntangiriro na mbere mukibyarana cyangwa mukidatinga. None my sister, ngo tugufashe iki? Bigende gute? Ngo ugiye gusara, Kandi nta na rimwe arajya kure mu biganiro ngo byibura ambwire ku kijyanye n'abagore be cyangwa ku muryango we. Biba byancanze, nenda gusara pe. Fasha ndakwinginze my sister. Ni ukuri kw'Imana nkubwiye ngo mute ngo uzabona undi mugabo w'abana ufite abana babiri already, ngo azaba ari innocent, ngo nta bandi bana azaba afite, nta bandi bagore azaba afite, njye naba ngushutse nka musaza wawe. Kubw'iyo mpamvu rero ukabyara, niba afasha abana bawe aho, Imana ishimwe. Mukaba mubana aho, Imana ishimwe. Igeragereze wa mwana wa mama, urwaza n'ibyo ngibyo, ushaka akazi kawe gusa, umenye kwiupdatinga mu buzima, nawe wigire cyane, nawe wigire, kuko afite abagore benshi mu buzima bwe pe, nkuko ashobora no kugusiga ejo. Kubw'iyo mpamvu ariko ubane nawe, nicyo cyonyine nakubwira. I swear.